Nishimiye rero kuvata ijambo ritoya suhuza karismatike bose baturutse hirya no hino mu gihugu cyacu bavurije ikaze ndabifuriza gukomeza kuryoherwa n'urugendo mwajemo kandi buri wese atahane ingabire yasabye kandi yifuza. Navuze yuko nari umukarismatike ariko ntarasezeranye ntarasenderejwe ariko narabakundaga ariko urukundo rwabo niho rugenda rugabanyuka n'urugenda rwiyongera ariko ndabona hari ibintu bimwe na bimwe umuntu agomba kwibaza kugira ngo arebe hari imiryango ya Gishoro Gatolika yacu igana. Narebye abapadiri bari aha ngaha ngira isuri n'ikimwaro. Isuri n'ikimwaro kubera iki? Kuko bataherekeje abakarismatike babo. Buri paruwasi ifite abakarismatike, buri paruwasi ifite umuntu w'abakarismatike. Kuki batabaherekeje bari hehe? Bari mu misa mu paruwasi. Ariko rero ko tugenda tureka abakarismatike bakagenda bonyine bagenda barindagira mukarismatike utari mu kiliziya yaba agira hehe? Mukarismatike udafite umuntu ye yaba ajya hehe? Ubwo rero njye nzabwira abasenyeri yuko nibura uyu munsi umuntu wa diyosezi yagomba kuba aherekeje ayo muntu. Akazi ni kenshi, abakristo ni benshi, ariko rero bagiye mu rugendo nyobokamana gutyo twerekezwa n'umuntu wo muri diyosezi nibura umwe, haba hari ikintu kitagenda, haba hari ikintu kitagenda. Kuko ndibuka kera nkiriwe basengaga ku wa kane nkajya mu isengesho ryabo, ku wa gatandatu nkajya mu isengesho ryabo, nkabona n'andi bapadiri mu cyumba ajya mu isengesho ryabo, mwambwira abapadiri basigaye baza mu isengesho ryanyu mwasenze ku wa kabiri, ku wa kane, ku wa gatandatu, ni bangahe? Nabo kuki mutabatumira? Kuki mubaheza? Icyo ni ikibazo Padiri Pimake azasubiza. Muzakibaze umuniye nasiyonari n'umunani mu kibazo musenyeri ushinzwe iyo miryango kugira ngo imiryango ya Gisiyo Gatolika yitabweho nka mbere. Imiryango ya Gisiyo Gatolika itariho muri paruwasi, paruwasi ntibiriho. Paruwasi idafite abakarismatiki, idafite abareligiyo, idafite abanyamutima, idafite abasaveri, idafite n'indi miryango ya Gisiyo Gatolika, ni paruwasi yapfuye rwose. Naho turimo kugenda turirindagira nuko apande tutakiyita ku miryango ya Gisiyo Gatolika. Ubwo rero mutane ubwo butumwa mu paruwasi yanyu, mutumire apande bashinzwe imiryango ya Gisiyo Gatolika. Abasenga ku cyumweru wenda birakomeye ko na padiri aho ku yindi minsi abapadiri tuba turi hehe? Padiri Pima uzake tubarize, uzake tubarize, nanjye nzakibaza abasenyeri aho kibonerwe igisubizo. Icyo ni icya mbere nagira ngo mvuge, ni uko mbona turimo kugenda duta umurongo, duta umuco wa gikirisitu, tutaherekeza imiryango ya Gisiyo Gatolika, tukaba kabiri kubera mu byabo bakagenda barindagira ukazaheba. Upadiri Forese yazutse agarutse ahangaha yatumanika, yatumanika kuko mu bantu bakundaga iyo miryango yararimo. Ngo natwe rero narirarenga tugaruke dukunde imiryango ya Gisiyo Gatolika, tuyihe umwanya wayo kugira ngo nayo ibone umwanya wayo, kugira ngo imiryango ya Gisiyo Gatolika nayo igenda yipakurura yipakurura yipakurura, ariko igomba kugaruka umurongo wayo igaherekezwa bakarerwa bagakura bakaba gukora ingingo nzima za Kiliziya y'Imana. Icyo ni icyambere nagira ngo mvuge. Icya kabiri nagira ngo mvuge, ese rero mutagatifu turacyamwemerera? Umutagatifu
acha dukoresha no mutagatifu tumubere ibikoresho sigembe na dushake kujya kiriziya imirenge diocese kaba nka province yero mutagatifu atari muri kiriziya rero imirimo yacu ibaye yisi fite ubwoba rero yuko tugenda duta umurongo nitwemere mutagatifu tuyobore ngo dukoreshe ugasanga turimo guha agaciro ibindi kandi rwose rero mutagatifu atawe kiriziya ye abanyezamu baba bagokera ubusa n'abafundi babubakira ubusa ntacyo bageraho ntacyo bakotare kumwe nayo ngo rero rwose twongere duhe umwanya rero mutagatifu atuyobore twongere duhe umwanya Bikira Mariya atuyobore twongere guhe umwanya abandi bose bayobora imiryango ya Gisozi Gatolika kugira ngo isubire mu murongo wayo igarure mu Kristo igarure mu Kristo kuko Kristo ugenda bukendera nuko tutagira umwanya rero mutagatifu tuyoborwa n'isi tuyoborwa n'umubiri tuyoborwa na rero mutagatifu ubwo rero n'umwanya tuba twaje ahangaha kugira ngo twongere tugaruke kumve icyo Imana iturega rwose munyirane n'umuryango wanjye munyirane n'abakarismatike banjye munyirane n'abarejo banjye kubera iki yaduhaye byose ariko nitwe imbuto nziza kandi nyinshi ngo tutacyumve rero mutagatifu twumvira abandi cya gatatu nyamvuge rero ni igikorwa cyo kwagura ibikorwa by'ingoro ya Bikira Mariya Kibeho twagitangiye mu kwezi kwa gatandatu ku itariki ya 13 n'umwezi kwa gatatu twagitangira ngaho Kibeho tugikomeza ku 15 z'ukwa 8 hano Kibeho twifuza kuzagisoza ku 28 z'ukwa 11 hano Kibeho nubwo tubona bigenda bigendesha vitesi nkeya ni gute twabyifuzaga twatumiye urugendo nyobokamana rw'abapadiri bakuru bose bo mu Rwanda hano Kibeho bazana n'abakuru b'inama nkuru za paruwasi zose hano Kibeho kugira tubabwire ubwo butumwa batugereze ubutumwa ku bakristu bose ko dufitiye igikorwa gikomeye cyo kwagura ibikorwa by'ingoro ko dukeneye miliyari 3,500,000 babyumve bakavuga ati amafaranga tuzayabona abakobwa babonetse bayo ni Kibeho icyamayobotse kiriziya yuzuye hano Kibeho baratangara cyane kubera ubwiza bwayo baravuga ati mubyeyi ikiriziya ko ari nziza tuzayubaka tuyishobore ngo turi abakene ikiri nawe arabwira ati mukore ibyo mushoboye ibindi nzabyikorera namwe rero ayo mafaranga muvuga ngo ni menshi genda bareka atari menshi ariko nubwo ari menshi rwose mutange icyo mufite icyo mushoboye ibindi bikira nawe azabyikorera hari icyo nanira Imana se ntacyo ariko ndahamya ko atari menshi tukubera iki nibarura batumye ko abakristu gatolika mu Rwanda ari 40% 39.9% abanyarwanda twese hamwe turi 12% ngo 40% ni 1,000,000 z'abakristu gatolika mu Rwanda kandi iki gikorwa cy'abakristu gatolika gusa kirareba inshuti za Bikira Mariya abaporoso abayisilamu bakunda Bikira Mariya baramuzi bazikanye na Yesu bamuha agaciro nk'ako tumuha nk'uko tumuha ariko aramukunda nabo tugomba kubageraho tukabibasaba tutabibasaba ariko rero 1,000,000 z'abanyarwanda umwe yigomwe icupa ryabaga buri munsi agatanga 1,000,000 twaba tubonye 4,000,000,000 zirenze izo dushaka turi 1,000,000 buri wese atanze 1,000,000 niyo buri 1,000,000 ya twabona arenze ayo dukeneye ubwo rero wumva atari menshi ahubwo icyabuze ni ukubimenyeshwa ni umurava mukeya ni ukutabikangurira abantu ni ukutabimenyesha abantu niyo mpamvu twatangiye kujya kuri radiyo Patrice radiyo Mariya muri Kinyamateka mu paruwasi yanyu kugira ngo Gisozi Gatolika yanyu kugira ngo bose babimenye uko atanga icyo afite cyohaye Bikira Mariya amuheho ko ntawe wamuhaye maze dukore icyo gikorwa gitungane namwe ndabatumye muri ba ambasaderi mu paruwasi yanyu ngenda ibyagezeyo
wenda niba wabwiye mugende mutubwire abantu uko cyo gikorwa dushaka ko dukorwa vuba kandi kikarangira kandi ntabwo kirenze ubushobozi bwacu kuko nabo twatangira kubaka tudafite aho twubaka ubutanya gushaka ubutaka twabubona niyo ngoro nziza tukazayubaka kandi jya kwishyira ku rugo niyo mpamvu twahereye ku banyagikongoro duhera ku banyarwanda no ku bandi bo hanze tuzabageraho kugira ngo icyo gikorwa kirangire ndabashimiye rero kwa mwaje umwiherero n'ubugeni nyirukamana ndabashimiye ko mwaje kumva ubutumwa bw'ubyeyi Bikira Mariya ashaka ko dukomeza kubera indabo nziza zihumura